Mahoro n'umugisha kuri buri wese ukurikirana agace twahariye abahitinze n'abahitinzi. Ese uri kwibaza ngo ninde tugiye kuganiraho mu bahitinze n'abahitinzi hani wacu Rwanda? Umunyarwanda avugisha ukuri ngo ijya kurisha ihera ku rugo. Natwe reka duhere hani wacu Rwanda mu bahitinze n'abahitinzi. Bahitinze n'abahitinzi ashobora kuba ari umuhanzi, umunyamakuru ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Gusa ni uko aba yarahitinze hano iwacu mu Rwanda akaba ari n'umuhitinzi. Uwo tugiye kuganiraho kuri uyu munsi na wundi ni MC Mahoniboni. MC Mahoniboni yabaye umwe mu bagabo batumye sahindiye abaririmbiza na hip hop ibagaburira, kuko ari mu bagabo bayitangije hano iwacu Rwanda. Uyu mugabo yakoze byinshi cyane bigiye bikomeye, dore ko ku gihe kiwe kugira ngo ubashe kuririmba ubashe kumvwa n'abantu ntabwo byari byoroshye. Uyu mugabo MC Mahoniboni niwe tugiye kuza turebaho buri kimwe muri kariyeri yiwe yo kugira ngo abe umuhitinzi. Amazina ya MC Mahoniboni, umugabo ubaye umwami w'injyana ya hip hop, amazina yiswe n'ababyeyi ni Mahoro Rukungande. Uyu mugabo yakoze byinshi cyane, Mahoro Rukungande cyangwa se bakunze kwita MC Mahoniboni. Uyu mugabo abyarwa n'ababyeyi b'abanyarwanda, mama wiwe akaba yitwa Nyirasabimana Josephine hamwe na Rukungande Silas. Aba nibo babyeyi b'uyu mugabo ba MC Mahoniboni. Uyu MC Mahoniboni akaba yaravutse mu 1979 mu Kwakira tariki ya 20, akavukira i Nyamirambo. Ubu ngubu ni mu karere ka Nyarugenge. Iyo ugeze i Nyamirambo bakubwira ko uyu mugabo ari we mwami, ari nawe abantu bazi cyane cyane nko hano muri injyana ya hip hop hano iwacu Rwanda. Abigezeyo abenshi bakubwira ko uyu mugabo yakoze ibintu byinshi bigiye bitandukanye muri injyana ya hip hop kugira ngo ibashe kuba iri kugaburira bamwe mu banyarwanda sahindiye. Ese uyu Mahoniboni uri kwibaza ngo yaba yarize cyangwa se nize? Kuko bigaragara uyu mugabo yaje kwiga mu ishuri cyangwa se ari ishuri ryisumbuye yaje kurangirizamo, ni ishuri bita Ageba iherereye hano Nyarutarama. Uyu mugabo akaba yarize ibijyanye na elegitoroniki. Nk'uko mubyumva, uyu mugabo kugira ngo abe umuhitinzi tube turi kumuvugaho sayingiyi ni uko hari ibyo yakoze muri iki gihugu kandi bikaza no kubimburira n'abandi kugira ngo babashe kubikora bigire n'aho bibatunga. Uyu tubabwira MC Mahoniboni ni uko uyu mugabo yaje gutangira kariyeri ye y'umuziki mu 1979. Uyu mugabo nibwo yaje kuvuka, ariko atangira injyana ye y'ubuhanzi 1997. Nibwo yakomeje kugenda yandika indirimbo zigiye zitandukanye za hip hop aririmba mu Kinyarwanda. Ariko uyu MC Mahoniboni cyangwa se uzwi ku izina rya Mahoro, uyu mugabo yaje gukinirwa indirimbo ye bwa mbere mu mateka yiwe mu ndirimbo yari yarahimbye 1999. Ubwo hano iwacu Rwanda bitari byoroshye, nibwo uyu mugabo yafashe indirimbo ye ya mbere arayandika arayinonosora, arangije arayitunganya. Iyo ndirimbo yakinwe kuri radio bwa mbere, radio yabaga mu gihugu rukumbi ni Radio Rwanda. Iyi ndirimbo yise Malaria. Iyi ndirimbo ikaba yaje gukundwa n'abanyarwanda ndetse n'ubuyobozi bwa Radio Rwanda icyo gihe, kuko yari indirimbo iri mu njyana ya hip hop abenshi bakunze kwita injyana yoza roho, ariko yari irimo ubutumwa bwo kurwanya icyorezo cya malaria. Iyo ndirimbo yiwe yakoze byinshi cyane ku banyarwanda ndetse no muri leta, kuko minisiteri y'ubuzima iyi ndirimbo ya Mahoniboni yaje gukoreshwa mu gukangurira abantu mu kurwanya
ingwara ya malaria mu 2000. Uyu MC Mahonibon ni byinshi cyane uraza kugenda umwumvaho kuko uyu mugabo ari byinshi yakoze, ariko si ukwibaza ngo nkuko ubufatanye bwahozeho kuva na kera na n'ubu ngubu, abahanzi bamwe na bamwe bagenda bamenyekana bitewe n'abandi bahanzi. Ese uri kwibaza ngo kugira ngo indirimbo ya Mahonibon ikinwe kuri radio byagenze gute? Iyi ndirimbo ya Mahonibon ntabwo ari we wenyine wabyifashijemo, kuko iyi ndirimbo ya Mahonibon yafashijwemo n'umugabo n'ubundi wari umuhanzi ukomeye cyane hano mu Rwanda, yari afite studio akaba ari nawe wayitunganyije iyi ndirimbo ya malaria. Uwo mugabo ni Gasirabo Sedeman, akaba ari nawe wamufashije kugira ngo indirimbo ya Mahonibon ikinwe bwa mbere, akaba ari nawe wayitunganyije. Uwo mugabo yaririmbye indirimbo zirimo nka Karire Kanyana, iyo ni indirimbo yakunzwe yabicaga bigacika muri iyo myaka y'icyo gihe mu 2000. Ese Mahonibon uri kwibaza ngo ko twavuze haraguru umuryango we cyangwa se ababyeyi bamubyara, ariko uyu Mahonibon ntabwo yavukaga wenyine kuko yari afite famiye y'abana avukana nabo bagira kuri bane, nawe wa kane kuko bari bafite abakobwa babiri n'abahungu babiri. Uwo ni MC Mahonibon cyangwa se mu mazina y'ababyeyi bita Maholo. Uyu mugabo yakoze byinshi cyane hano sayindi mu Rwanda, abantu bakinira kugira imvugo z'abahanzi bagiye batandukanye harimo Pifla ndetse n'abandi baririmba injyana ya hip hop, bakubwira ko sogokuru wabo ari uyu mugabo Mahonibon. Ese Mahonibon turi kuvuga sahingi wahitinze akanahitinga, uri kwibaza ngo ese ibikorwa bye byarangire kuri iyo ndirimbo ya malaria gusa? Siko bimeze, kuko uyu mugabo yakomeje kugenda akora byinshi cyane bye bitandukanye, aho yagiye akora ibihangano birimo n'izindi ndirimbo zagiye zikundwa cyane, harimo indirimbo tujye gusenga. Uyu mugabo ni Mahonibon turi kuganiraho, ariko nukomeza kumva aka gace twariye abahitizi n'abahitizi turaza kumumenyaho byinshi cyane. Uyu MC Mahonibon yamuritse album imwe ari mu Rwanda, iyi ndirimbo cyangwa se album yari kubiyemo indirimbo zigiye zitandukanye zanakunzwe cyane, harimo nk'indirimbo Dusenge, Kubaka Izina, Tutabire Imirimo n'izindi zigiye zitandukanye. Ariko ku iyi album nk'indirimbo Kubaka Izina si imikino ibaze kuva muri iyo myaka yo mu 2000 kugeza mu 2003, ariko ni ijambo rigikoreshwa na buri umwe wese wakumva ko yashaka gutera imbere cyangwa se wateye imbere, nawe anyuzamo akakubwira ngo Kubaka Izina si imikino. Iyo ni album ya Mahonibon. Mahonibon 2007 twakubwira ko aribwo yaje gusezera icyamubyaye akagenda adasezeye akagenda bucece, ariko akaza kwerekeza mu gihugu cyo mu Buholandi, ariho yaje gukomerezamo n'iyindi mirimo akaza no kumurikirayo album yindi, aho yafashijwemo n'abaraperi batatu, babiri b'Abaholandi n'umwe wo muri Afurika y'Epfo. Iyo ukurikiranye ubuzima bwa Mahonibon yarageze mu Buholandi, akubwira ko akora imirimo ya electronic, akora mu makampani akomeye cyane ajyanye n'ibyo bya electronic. Uyu Mahonibon akubwira ko yagiye mu Buholandi agiye gukomerezayo ibijyanye n'amashuri ye, kuko yari yaravuye mu Rwanda yarize ibijyanye na electronic. Mahonibon yaje gukomeza kwerekeza iyo ngiyo mu Buholandi, akaba yaragiye mu Buholandi akaba ari inshuro imwe yonyine amaze kugaruka mu Rwanda, nyuma yaho akaza gusubirayo aba, ariko uburyo yajemo akaba atari uburyo abantu bose bamenye. Uyu Mahonibon turi kuganiraho mu gace twahariye abahitinze n'abahitinze, wakubwira ko uyu mugabo sahingi
ari kugenda yikorera ku kazi kiwe, uretse ko no kuba akora ku kazi kajyanye n'ibindi bigiye bitandukanye, aho kuwa gatanu no kuwa gatandatu ngo akoramo utuzi tugiye dutandukanye nk'uko kemusinga, aho yamusingira aho ngaho mu Buholandi, akaba yamusingira mu kabyiniro kitwa Belado. Belado niko kabari uyu mugabo yamusingiramo, ukunzwe ku izina rya Mahonbon. Uyu Mahonbon mu byo yiganiriye n'ikindi gitangazamakuru cya hano mu Rwanda cyandika, yakibwiye ko icyo kinyamakuru akaba ari igihe akaba yaravuze yuko ataretse kurapa, ahubwo asigaye abikora mu buryo butandukanye n'ubwo yakoragamo, aho ari mu Rwanda yarapaga mu Kinyarwanda gusa, ariko ubu ngubu akaba anafloringa cyangwa se arapa mu Giholandi, mu Cyongereza n'Igifaransa. Yewe akaba abikorana n'abandi bagenzi be b'Abanyafurika, abenshi bakaba bitabira n'ibitaramo bya Afrikan. Uyu ni Mahonbon twari turi kuganiraho. Uyu ni umugabo wakoze byinshi cyane bigiye bitandukanye, niyo mpamvu turi yatubahawe kamwe. Ikindi mu gace twahariye abahitunze n'abahitunze, niyo muri kumwe nanjye Raymond Kadanga.